сегодняшний день из-за Uyu ni umunsi ukomeye kuri twebwe nka Ukraine. Twakoze inama y'ikirenga y'igisirikare tuvuga kuri byinshi kubijyanye n'ibiri kubera ku mirongo y'imbere ku rugamba, uburyo igisirikare cyacu kiri gukora, ibyo kimaze kugeraho, ndetse kandi n'ibyo twifuza kugeraho ku mirongo y'imbere ku rugamba ku guhangana n'igisirikare cy'umwicanyi Vladimir Putin. Turimo turategura kandi n'indi nama ikomeye izaduhuriza Erasta mu kigo cya gisirikare cy'abarwanira mu kirere cy'Abanyamerika aho mu Budage. Kandi turi no gutegura inama zigamije gukomeza ubufatanye ku byemezo bya buri munsi bifatwa kugira ngo tubone intsinzi. Nzi neza ko ibiri kubera ku mirongo y'imbere ku rugamba ari ibintu bibi cyane ku gisirikare cyacu n'ibice byacu n'abaturage bacu, ariko intego nimwe no gukomeza gusatira umwanzi mu gushaka intsinzi. Ntabwo tuzigera tubona intsinzi tugudakubitanye amaso ku maso n'umwanzi duhanganye ku rugamba. Ibirenze ibyo kandi turimo kugerageza ubwacu nka Ukraine kurwana ku gihugu cyacu ngo turebe ko twanahangamura ubu bufatanye bw'abakomeje gushyigikira Vladimir Putin ku rugamba. Ndababwira ko umushotoranyi azahomba, kandi niko bigomba kugenda bigendenye n'inshingano dufitanye n'abafatanyabikorwa bacu kuva urugamba twashojweho rutangira. Uyu munsi twungutse byinshi, ariko byose bigamije gushaka intsinzi. Kubera ko ibyemezo twafatiye mu nama nkuru y'igisirikare nibiganisha ku hazaza h'amahoro ha Ukraine, dukeneye gukora iby'ingenzi, kandi uyu munsi tuzi neza ko tugomba kubona intwaro zivuye mu bufatanye bwacu n'abandi, intwaro zatugeza ku ntsinzi. Nzi neza ko ugukomera k'umwanzi ari ububasha ahabwa n'abandi akorana nabo. Natwe kubona intsinzi kwa Ukraine nuko tubona amaboko yabo mu burengerazuba bw'isi. Ibikomeye biracyatubaho, ariko kandi ntabwo duceka intege, ntabwo duhagarika ibyo turimo. Ibyo turi gukora byose ni ukugira ngo twereke isi ko Abanya-Ukraine dushoboye. Ubufatanye bw'ibihugu byinshi byihuje na leta y'iterabwoba ya Moscow mu mugambi umwe wo kujugunya misile amagana ku butaka bw'igihugu cyacu. Ntacyo batakoze kitwa kibi cyose kuri ubu butaka. Basenye ibikorwa remezo, bishe abaturage, bishe buri kimwe cyose cyatumaga Ukraine yacu irabagirana. Gusa icyizere ngifite muri njye nabo twaganiriye ku byemezo bikomeye tugiye kugenderaho nuko tuzongera tukazamura idarapo ryacu mu bice byinshi by'igihugu, ibice bigenzurwa n'umwanzi duhanganye. Ndakubwira ko Ubushinwa n'Uburusiya ubufatanye bwose bagezaho ntabwo bazahagarika intego dufite yo kubona intsinzi ku butaka bwacu. Icyubahiro ku basirikare bacu kuri buri kimwe bari gukora tutazibagirwa mu kurokora ubuzima bwa bamwe bari mu kaga, ndavuga abaturage ba Ukraine kubera iterabwoba ry'Uburusiya. Icyubahiro kuri Ukraine yacu. N'imirwa ikomeye n'ibihe bigoye, ariko tugomba kwitwaramo neza nk'uko ibintu bimeze. Ubukonje busa n'ubwongeye kugaruka mu gice turi kurwaniramo mu majyaruguru y'Uburasirazuba bwa Karisoni, ndetse kandi uri no gusohoka mu majyaruguru y'Uburengerazuba bwa za Provisia usatira Miklayivu. Aho hose imirwano irahari kandi ikomeye, kandi ubukonje ni bwose. Gusa nk'uko twabyitwayemo mu mezi atambutse mu bukonje bwinshi cyane, imirwano n'ubundi turimo turagenda tuyungukiramo cyane, birimo kwinjiza ibice tutagenzuraga mu maboko yacu, ndetse kandi no gutuma umwanzi atakaza bidasanze ku rwego rwo hejuru kubera ingufu zo ku butaka ndetse no mu kirere. Operasiyo ebyiri twakoze uyu munsi mu bice by'amajyepfo neza usatira ku nkombe z'inyanja y'umukara, ndetse kandi no ku nkombe z'inyanja ya Azov muri Mariupol, bigendanye
n'abakora iterabwoba bari gutozwa na leta ya Ukraine ikaba ari nayo iboherereza gukora ibikorwa by'iterabwoba aho hose twakoze iby'ingenzi byari ngombwa ko bikorwa mu rwego rwo kubuza abasatira kujya kunyura mu mayira atemewe binjira neza ku mwigimbakirwa wa Crimea ahagenewe umutekano ukomeye bigendanye nuko hari amakuru dufite y'ibitero bigambiriwe bya leta ya Ukraine ku mugambi w'umuryango w'ubutabarane w'Uburayi na Amerika NATO. Ibikorwa twakoze twabyungukiyemo ku mpande ebyiri zitandukanye, hari ugutuma umwanzi atakaza imbaraga zirimo ibikoresho n'abasirikare, ndetse kandi no gutuma umwanzi acika morali ku buryo gukomeza kutwataka bigabanuka ahubwo agakizwa n'amaguru. Ibyo nabyo biri mu bidufasha ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ikindi nuko imirwano yasaga niyongeye kwaduka muri Kharkiv, Sami, ibyo byose uyu munsi byabaye nk'ibiceceka gato kuko nta kindi gidushoboza umwanzi no gutuma atakaza acika morali ku buryo tunakingira amayira amwe namwe turi kubasha kumenya ko yakongera kubona umusada. Ibyo uyu munsi twavuga ko aya masaha abantu bakabakaba gato 61 bamaze kwasiga ubuzima mu bice by'amajyepfo, ndetse kandi mu gice cya Kharkiv imirwano mito cyane y'amasaha 2:30 yabaye hatakajwe 17 gusa kurandi rw'umwanzi dukomeritsa 11 bigendanye nuko bo ubwabo bashatse kwinjira mu birindiro byacu kandi bari kuturasaho bikomeye. Aho niho twatabawe nuko hari abasirikare bacu bari inyuma y'ikigo badutabara hakiri kare nta bibi biratugerwaho muri Kharkiv. Iyo niyo mirwano yabaye mu gice cy'amajyaruguru, ariko kandi ntabwo twakirengagiza ko igisirikare cy'umwanzi cya Ukraine gikomeje kujugunya ku mazu atuwemo n'abasivile mu bice bya Donetsk, bigendanye n'uko hari inzira zakomeje kutugura zo munsi y'ubutaka kuko ni nyinshi kandi zinyuramo umusada w'umwanzi. Icyo nicyo kibazo gisigaye mu gice cya Donetsk cy'uko umusada ushobora kugera ku basirikare b'umwanzi mu buryo bwihuse, ariko nabyo turabikoraho bidatinze. Imirwano ikomeye yacu uyu munsi twayihaye ku butaka gukoresha ikoranabuhanga ndetse n'ubuhanga bwacu n'amayeri mu mirwanire. Ibikorwa by'ingenzi nibyo tugambiriye kandi no gutuma umwanzi atamorali ku mirongo y'imbere ku rugamba. Igisirikare cy'Uburusiya intego nimwe no gushaka intsinzi no guhasha umugambi mubi w'igisirikare kigamije kwica abasivile mu bitero shuma kiri gutegura umunsi ku munsi. Mu buryo bukomeye kandi butunguranye, Slovakia imaze kohereza 29 indege z'intambara rutura.